Uyu ni umwe mu basore bakomeje kugenda bandika amateka mu gukina filime z'amakomediyani, bamwita Kimonyo TV. Ni umwe mu basore bakomeje kugenda bigaragaraza neza, bamaze kugenda batwara imitima y'abantu. Kimonyo TV, igitekerezo cyo kugira ngo ashinge YouTube channel yiwe cyaturutse hehe? Uyu ni umwana musore ukiri muto cyane, gusa yakuze akunda ibintu byo gukina filime, ndetse akumva yuko azabamo umuntu ukomeye cyane, akavamo icyamamare. Gusa kuri ubu ngubu inzozi ziwe ziri hafi kuba impamo. Kimonyo TV mu mavideyo agomba kugaragara yagitinga comedy, akunda kwambara ibintu bisekeje cyane, mu nda akunda gushyiramo ibitambaro kugira ngo bigaragare yuko afite inda nini. Kimonyo TV afite impano idasanzwe cyane, abantu ntabwo baramumenya. Ndagusabye gukurikira kino kiganiro, ubanza ukande subscribe kuri iyi channel. Ushobora kuba waramukunze, ubaye utaramumenya, manuka hasi urebe video zabanjeho z'amakomedi agende akina n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye Kimonyo TV yagukoreye. Banza ukande subscribe kuri iyi channel ubashe kuba wamushyigikira. Urabizi neza, kugira ngo umuntu atere imbere biva kuba mumukunda kandi mukanamukurikirana. Banza umukorere subscribe kuri iyi channel maze abashe kuba yagera ku nzozi ze. Hari umunsi mutazaba mukimwita Kimonyo, hari umunsi muzageraho mukajya mumwita irindi zina bitewe n'uko hari urundi rwego agezeho. Byaramuvunnye cyane, ntabwo yumvaga yuko yaba umukinnyi wa filime, gusa kuri uyu munsi arimo arakina filime ze kandi akazikinira kuri channel yiwe. Reka tuzagaruke ku munsi w'ejo aho tuzareba komedi ya mbere Kimonyo agiye kwa uploadinga nziza itandukanye n'izindi. Ciao ciao, banza ukande subscribe kuri iyi channel.